gace k'uyu munsi k'ikigano cyo kwibuka turumva ko ikibuga cy'indege cya Kanombe ndetse n'ikigo cya gisirikare cya Kanombe byabohowe na FPR Inkotanyi bikaba intambwe ikomeye mu rugamba rwo kubohora igihugu. Ibi byatumye Sindikubwabo asaba ubufasha bwihutirwa kuri Perezida Mitterrand wayoboraga Ubufaransa muri icyo gihe, ndetse abeshya ko ingabo ze zavuye ku kibuga cy'indege kubera amasasu adahagije. Mu minsi y'impera ya za Gicurasi, abicanyi batangiye kubona ko bari kuneshwa n'ingabo za FPR Inkotanyi, maze batangira guhunga ari benshi bava mu mujyi wa Kigali berekeza Gitarama ndetse na Ruhengeri. Bakomeje gushimuta no kwica Abatutsi mu nzira. Ibyaranze iyicwa ry'Abatutsi ku matariki ya 22 Gicurasi 1994. Tariki ya 21 z'ukwa gatanu 1994, Radio RTLM yavuze ko General Darer agomba kwicwa, ndetse abasirikare ba leta y'abatabazi uwo munsi barashe ku cyicaro cya Minuar, ariko amahanga arabyamagana bituma badakomeza iyo gahunda yo kuharasa. Tariki ya 22 z'ukwa gatanu 1994, ikibuga cy'indege cya Kanombe cyarafashwe, Inkotanyi zigikura mu maboko y'abajenosideri. Icyo gikorwa gikomeye cyabaye kuri iyo tariki ya 22 z'ukwa gatanu 1994, ni kimwe mu bikorwa bikomeye mu kurwanya leta yakoraga jenoside byagezweho na FPR Inkotanyi kuva yatangiza urugamba rwo guhagarika jenoside ku itariki ya 8 Mata 1994. Uwo munsi wari perezida wa leta y'isi y'abatabazi Theodore Sindikubwabo, ku iyo tariki ya 22 z'ukwa gatanu 1994, yandikiye perezida w'Ubufaransa François Mitterrand amubwira ko ingabo ze zahunze kubera ko zabuze amasasu, kandi ko agomba kumutabara vuba. Anamuhamagara kuri telefoni amushimira inkunga yari yarakomeje kumutera mu bihe byashize. Kuri uwo munsi kandi ku bitaro bya Kigeme mu karere ka Nyamagabe naho habereye ubwicanyi bw'abari bararokotse jenoside yakozwe mu bihe bya mbere. Ibitaro bya Kigeme bibarizwa mu karere ka Nyamagabe, umurenge wa Gasaka, mu kagari ka Kigeme. Duhereye ku itariki ya 7 Mata 1994, abicanyi nibwo batangiye kwica Abatutsi muri komine za Mudasomwa, Nyamagabe, Karama, Muko zegereye ibitaro bya Kigeme. Uwo munsi byakira impunzi 8 z'abakozi bakoreraga ikigo cyitwa Emujeko cyakoraga umuhanda wa Kitabi muri Mudasomwa. Hagenda haza n'izindi nkomere ziturutse ku Kitabi mu ruganda rw'icyayi. Ku itariki ya 13 Mata 1994, nabwo haje inkomere nyinshi ziturutse muri komine Rukondo, aho Abatutsi bari bahungiye kuri ADPR Mahereresho bari batangiye kwicwa. Abakomeretse babaye benshi bituma ibitaro byitabaza abaganga bari muri konji, ndetse n'abanyeshuri bigaga mu rwunge rw'amashuri rwa Kigeme bigagamo ubuforomo bari muri stage kugira ngo babashe gufasha abari bakomeretse. Muri iyo minsi nubwo abazaga bakomeretse bafashwaga, ariko abamaraga gukira bajyanwaga rwihishwa bakicwa. Hazaga kandi imodoka nijoro igatwara Abatutsi babaga bahazanywe kuvurwa, bababeshya ko babajyanye Murambi kubacungira umutekano, nyamara babageza kuri bariyeri yahitwa Mwumba bakabica. Ku itariki ya 22 Gicurasi 1994, ku munsi wa Pentecoste, mu masaha ya 12 za mu gitondo, haje ibitero by'interahamwe biturutse muri Mudasomwa, muri santere y'ubucuruzi ya Kigeme, Garyazo n'ahandi, bitwara Abatutsi bari bakiri bazima hamwe n'abarwaza, ndetse na bamwe mu baganga b'Abatutsi bahakoraga, babajyana kubicira hepfo y'ibitaro hafi y'ibikoni batekeramo. Abasigaye bihishe mu mfuruka no munsi y'ibitanda, cyane cyane mu byumba byihariye by'abarwayi, kuko ho ibitero bitinjiyemo bo bashoboye kuhama. Nyuma y'uko kwicwa haje Prefe Bukibarutarura ari kumwe na burugumesire wa Nyamagabe Semakwabo Felisiani na kapiteni Seura Faustin wayoboraga jandarume ya Gikongoro. Abarokotse icyo gitero babatwara mu modoka bajyanwe Murambi, ahari hariciwe Abatutsi benshi mu kwezi kwa kane ku itariki 21/04/1994, kandi mu bajyanyweyo harimo inkomere zidafite uzazivura, ndetse nta n'ibyo kurya bari kubona. Abo bantu ntawongeye kubabona. Kugeza ubu abamenyekanye biciwe muri ibyo bitaro, kandi bakaba hari n'imyirondoro yabo bagera kuri 29, ariko umubare w'abahiciwe ni munini kuko inkomere zahazanwaga ntabwo imyirondoro yamenyekanye. Abagize uruhare mu bwicanyi harimo Dr. Twagiramungu Edison wari umuyobozi w'ibitaro, Filippo wari umucuruzi muri santire ya Kigeme, uwitwa Zimbabwe wari umushoferi wa Musenyeri w'Abangirikani Kayumba Norma,
Gasana Venuste wari umucuruzi, harimo kandi abitwaga Kamugi Christophe, Mukono Mwene Karamage, Kibuye, Munyentwari Rodrigue, Mutigande Evariste, Ngoga wo mu Gasarenda, Mbirigi, Munyentwari wakatiwe na Gacaca akaza kugwa muri gereza, Minani, Nyiraneza, bamwe mu bazamu bahakoraga barimo Karuranga David, n'izindi ntara hamwe n'abaturage b'abahutu benshi. Kuri iyo tariki kandi, ubwicanyi bwakomereje ahitwa Inyamirembe, aho bitaga Sende mu karere ka Kamonyi, ubwo bwicanyi bukaba bwaranatangiye mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatanu 1994, abicanyi baza guhimba umugambi wo kugira ngo babone abatutsi bari basigaye bataricwa, nibwo bavuze ko hatanzwe ihumure, nta kongera kwica abagore n'abakobwa ngo kuko nta bwoko bafite. Icyo gihe abatutsi benshi biganjemo abagore n'abana basohotse mu bwihisho, abari mu ngo no mu bihuru bavamo, ku buryo icyo gihe abagore n'abakobwa bamaze nk'ibyumweru bibiri batihishe cyane, bamwe banakora imirimo mu ngo z'abari babacumbikiye, abandi bajya mu nzu yitwa Ikibeho yo ku Kiliziya ikayenzi. Umunsi rero waje kugera, abicanyi bakusanyirizaho ku kibuga bise kuri CND nko mu masaha kumi z'umugoroba, babanje kubasambanya babakuranwaho, hanyuma bacana igishyito, hanyuma ku gitekerezo cyatanzwe n'umusore witwa Kanusu n'umuvandimwe we, bakaba ari bene Karagizo, bakaba aba bombi barigaga muri kaminuza y'Ibutare, bavuze ko hari uburyo bwiza bakoresheje bwo kubabaza muri kaminuza bwo gukoresha ipasi. Icyo gihe rero bafashe amapasi y'amakara, uwitwa Rini arayashyushya, batangira kuyabakozaho ku myanya isanzwe ari ibanga, ku mabere, ku bibero no ku gitsina. Muri uko kubatwika babashinjaga ko bafite imbunda, radiyo ngo na radiyo bavugiranagaho n'Inkotanyi, kw'ababyeyi babo ngo bajyaga ikinihira n'ibindi. Kubera ububabare, bamwe muri abo bakobwa n'abagore nk'uwitwa Mukakamanzi Urariya na Atariya mwene Munyankindi bari bafite, bemeye ku gahato ko ibyo byose babifite. Icyo gitero kibanza kubajyana iwabo wa Urariya, bacukura mu ndabo imbunda barazibura, babakomezanya iwabo wa Atariya ahitwa Igaji, bagezeyo baracukura naho baraheba. Ubwo batemberanaga abo bakobwa muri iryo joro nta kenda bambaye, ibikomere by'amapasi umubiri wose bibarya. Icyo gihe rero bamaze kubura izo mbunda iwabo wa Natalia, nibwo bahise bafata umwanzuro wo kubicira aho mu rugo kwa Munyankindi. Ikizwi nuko babashyize mu musarani wo muri urwo rugo, urupfu bishwe ni rubi cyane. Bamwe mu biciwe aho hantu babashije kumenyekana harimo Mukakamanzi Urariya, Atariya tumaze kuvuga, Kanakuze, Mukanyonga na Rosette n'abandi. Kuri uwo munsi hishwe benshi ariko aba baramenyekanye kubera urwo rupfu rwabo. Ababigizemo uruhare harimo Kanusu n'umuvandimwe we n'uwitwa Rini, kikaba cyari igitero kinini ariko abo nibo bavugwa cyane. Ibyaranze iyicwa ry'Abatutsi hagati y'amatariki 25 na 30 Gicurasi 1994. Ayo matariki yaranzwe cyane n'iyihutishwa ry'umugambi wo kumaraho Abatutsi mu bice by'igihugu bari batarashobora kubamara mukiswe autodefense civile. Tariki ya 25 Gicurasi 1994, guverinoma y'abajenoside iyobowe na Jean Kambanda yasohoye amabwiriza yanditse agenewe ba prefe bose, abaha umurongo wo kwihutisha itsembwa ry'Abatutsi. Ayo mabwiriza yashyizwe mu kiswe gahunda ya autodefense civile, bisobanuye ngo ukwitabara kw'abaturage. Iyo gahunda yari igamije gukaza ubukangurambaga mu baturage b'Abahutu, babashishikariza bose kwinjira mu mugambi wa Jenoside byitwa ko ari ukwitabara, bahimba ikinyoma ko ngo Abatutsi bataricwa bafite za brigade hose mu gihugu zatojwe n'Inkotanyi ngo zizica Abahutu. Icya kabiri cy'ingenzi cyarangaga ayo mabwiriza kwari ugushyiraho uburyo bwo gukomeza gutanga imbunda, grenade, amasasu n'imihoro ahantu hose hari hakira Abatutsi bataricwa, nko mu Bisesero aho bari bagikomeje kwirwanaho bakoresheje intwaro gakondo. Ba ministre bahawe ubutumwa bwo kujya muri za prefetura zari zitarabohorwa n'ingabo za FPR Inkotanyi kugira ngo bamenyekanishe ayo mabwiriza ya autodefense civile yo kwica Abatutsi, kandi bafatanye n'abasirikare, abajandarume n'interahamwe mu gutanga ibikoresho bya ngombwa mu kwihutisha ikorwa rya Jenoside. Ministre w'itangazamakuru Ezeri Nitegeka na ministre w'ubutegetsi bw'igihugu Edouard Karemera wahawe ubutumwa bwo kwihutisha Jenoside mu Batutsi mu yari prefetura Kibuye aho bakomokaga. Naho ministre Karisse Nzabonimana wari urubyiruko n'amashyirahamwe yahawe ubutumwa bwihariye bwo gukomeza kuyobora icwa ry'Abatutsi muri prefetura ya Gitarama aho yakomokaga.
Prefegitura ya Butare yashinzwe Paul na nyina masuko wari ministre w'iterambere ry'umuryango akaba abo bose bakaba barahamwe n'icyaha cya genocide mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda. Eliezer Nitegeka, Karimere Edouard, Nzabonimana Kariste bakaba barahawe igihano cyo gufungwa burundu. Eliezer Nitegeka na Karimere Edouard bakaba baranaguye muri gereza y'umuryango w'abibumbye, naho Paul na nyiramasuhuko akaba we yarakatiwe igifungo cy'imyaka 47. Tariki ya 27 z'ukwa gatanu 1994, bamwe mu basirikare bakuru bo mu ngabo zakoraga genocide barimo Kapiteni François Munyurangabo bitandukanyije n'izo ngabo zakoraga genocide. Kapiteni Munyurangabo we yafashe indege yari ya Leta y'u Rwanda yari yatwaye Dar es Salaam mu nama ayijyana na Nairobi, maze atangaza ko asanze FPR Inkotanyi kugira ngo bakomezanye urugamba rwo kubohora igihugu. Kapiteni Munyurangabo kandi twababwira ko yanakirije abantu mu buryo bwose bushoboka aho yari atuye ku Kabeza. Tariki 29 z'ukwa gatanu 1994, ingabo za FPR Inkotanyi nibwo zafashe umujyi wa Nyanza zishobora gukiza abatutsi bake bari bataricwa. Naho bukeye bwaho tariki 30 Gicurasi 1994, ingabo za FPR Inkotanyi zafashe umujyi wa Ruhango. Ingabo z'abicanyi zabonye ko ingabo za FPR Inkotanyi zizokeje igitutu zizitsinda umunsi ku munsi, bituma guverinoma y'abajenosideri isaba umuryango w'abibumbye ko wabafasha bakagirana ibiganiro na FPR Inkotanyi. Wakoze kuba kuri iki kiganiro, tubwire icyo gitekerezaho unagisangiza abandi.